mugari w'Youtube channel bajya bavuga ngo noneho akabaye icwende ni koga koko nago koga ndabibonye. Aho hagatanga ikiganiro n'abakore kigiye kugaruka ku mukobwa witwa Kamariza ndetse na Cyusa na mama Cyusa ndetse na Diane. N'urugamba rukomeye cyane noneho muri no filime aho hatangiye kuzamo n'ibintu by'inzaratsi uburuzi wavuga yuko biteye ubwoba. MK original nagira ngo nkubwire ko aho ari size ngizi ari mu mazi abira cyane kuko yarangije kubohwa kubera yakunze umukobwa yakabaye adakunda. Rero ndabaramukije kandi mbahaye ikaze ngo muze twongere turambure kino kiganiro maze tukiganireho, maze mwibutse ubanze kandi subscribe kuri no channel fungura inzogera bayita MK and Kamariza kugira ngo uzajye ubasha gukurikirana ibiganiro bizajya binyura kuri no muyoboro mugari wa YouTube. Nge tugiye kubana ni igisigo Legacy, aho filime yanze ikaba ibaye urugamba bitangiye. Ben ahagaze ahantu rwose imbere y'imodoka ari gutekereza ibintu byinshi cyane, aho Ben yagize gutya agafata umwanzuro wo kuba yaruga MK original uburozi abuhaye Kamariza kugira ngo abumuzanire aze kubumuhereza mu mazi, ubundi narangiza aze kwitaba Imana abone buryo ki yaza gutsindira umutima w'umukobwa witwa Cyusa. Ushobora kwibaza ngo byatangiye gutereka inkuru yacu tuze tuyirera hangaha maze tuyirambure kugeza ihereye ku munota wa mbere kugeza igeze ku musozo. Tubakorera inkuru itari mu minsi itari munsi y'iminota 10 abari hagati y'iminota 10 ndetse na 15. MK original mu mazi abira cyane ahantu bamushimutiye bakagenda bakamuzirika rwose bakamuhwanya ku buryo atakiryama aho yirirwa ku ngoyi guhera mu gitondo kugeza nimugoroba. Ushobora kwibaza ngo ubundi ni igiki kibitera? Ikintu kibitera MK original yakunze Cyusa atakaba yamukunda, kandi Cyusa yari afite undi muhungu mama we ashaka kumushyingira, akamushyingira umuhungu witwa Ben w'umunyamitungo ufite amafaranga cyane. Ubundi birangira MK original akunze Cyusa, icyo ngicyo nicyo ari kuzira akaba agiye no kwicwa size ngize turi kuvugana. Inkuru yacu ikomeze byatangiye umuvandimwe witwa Ben ari kumwe n'umukobwa witwa Kamariza bari kuganira uko bisanzwe, aho Ben yagize gutya akavuga ati Kamariza rwose ndagushaka vayo hano tuze kuganira, ati kuko hari ibintu nshaka kuza kuguhereza ukajya kumera umuvandimwe wanjye witwa MK original ushaka kuntwarira umugore. Ushobora kwibaza ngo ibyo bintu ni ibiki yashakaga kumuhereza, ni bimuhitana. Aho Ben yagize gutya akabwira Kamariza muri amagambo ati Kamariza rwose urabizi yuko uri inshuti yanjye, ati kandi ndakubaha, ariko size ngize nagira ngo umfashe mu rugamba ndi kurwana, ati kuko mba mbona ko rwishoboza ngewe ubwanjye ibyarananiye. Kamariza ati kagira inkuru rero, ati se ubundi byakunanije iki? Ben yahise amubwira ati size ngize nagira ngo mubwire yuko ushobora kuba ubizi yuko nkunda Cyusa, urukundo rw'ukuri, urukundo rw'imamo mba numva nta wundi mukobwa nshobora gukunda Cyusa akiriho. Ati ariko hari umuhungu duhanganye rwose sinzi nimba ari ukundusha amasomo cyangwa se ari ukundi kuntu byagenze, ati kuko byanga bikunda niwe ari gukunda cyane. Aramubaza ati umuhungu ninde? Aramubwira ati umuhungu bamwita MK original, aho kugira ngo amereze urukundo aruhereza MK original. Ati kandi kuri uriya mwana w'umukobwa icyo ari cyo cyose byansaba cyaba kibi cyangwa cyiza ngewe nagikora. Aho Ben yahise afata umwanzuro arangije abwira Kamariza ati hari ikintu nshaka kugutuma. Kamariza ati ntacyo mbwira rwose muteze yombi, urabizi kuri inshuti yanjye nta kintu wanuma ngo nyanga, ati gipfa kuba ari cyiza gusa. Ben yageze gutya akora mu mufuka, ubundi arangije avanamo akantu kameze nka supaguru, ariko byanga bikunda n'ubundi ni supaguru, ati kuko urabizi yuko supaguru n'ubundi uyinywa yihita guhwanya gufata amareka yahambira aba ari iminota mikeya cyane kugira ngo amaraso abe atagitembera, ubundi ugahita uva mu mwuka w'abazima. Yagize gutya amuhereza iyo supaguru, arangije amusezeranya kumuha amafaranga miliyoni 10. Kamariza arangije aramubaza ati se ubundi kuyimereje bite byawe aka kantu maye nagaki nkunze kugahereza MK mu mazi ko numva ari kuri kumbwira? Aramubwira ati ni umuti nshaka yuko uza kumera MK original, ubundi akaza kubasha kwibagirwa Cyusa ku buryo Cyusa ari njyewe ashobora gukunda. Kamariza yahise amubaza ati wasanga wenda ari ibimwica? Kamariza yahise amutega umutego, arangije aramubwira ati ubundi waretse tukabihereza uriya muvandimwe witwa Cyusa mwese mukunda. Arangije aramubwira ati ntabwo wabihereza Cyusa. Arangije aramubwira ati mbwira impamvu. Ahita amubwira ati ushobora kubihereza Cyusa nanjye akanyanga, ati kandi urabizi ko mukunda. Ati ubwo ngubwo urumva aramutse anyanze byagenda gute? Ese byacura iki? Ese ubwo ngubwo urukundo narahaniye koko urumva naba ndugezeho?
Kamariza yaje kumubwira ati ibi bintu ntago ndi bubikore, wenda wasanga ari bimuhitana, ati kandi urabizi ko guhitana ubuzima bw'umuntu ntago biba byoroshye, byazangaruka ku mutwe. Ariko Kamariza kubera yuko yashakaga amafaranga kandi yari ayakennye, yaje gufata umwanzuro koko kuza gufata iyo supaguru ayishyira mu ibere, aza kuza kujya kuyihereza umuvandimwe witwa MK Original. Dukomeje n'inkuru yacu, haje gukurikiraho inkuru y'umuvandimwe witwa Cyusa, ndetse aho yari ari kumwe na mama Cyusa bicaye bari kuganira n'ubundi uko bisanzwe. Ubundi Cyusa yarangiza akamubwira ati size ngizi, agira ngo nkubwire yuko urukundo njyewe mufitiye meze nk'umuntu ugiye kugukaraba. Uwo ni mama Cyusa wari uri kubibwira umwana we Cyusa. Cyusa ati kubera iki? Mama Cyusa aramubwira ati size ngizi nashatse kugushyingira Ben uramwanga, ngo ufite abandi bantu ukunda, ati ariko njyewe sinzi ikibazo ufite, ati njye ntabwo naguhitiramo ikintu kibi. Cyusa yamushubije muri aya magambo, yamubwiye yuko nta gihe na kimwe afite cyo kuzata kuri Ben ashaka kumukunda, ati kuko nta rukundo na ruke amufitiye. Mwibuka ruguru gato yuko ari kwikundira umusore witwa MK Original. Ben ahari hose ari mu gahinda gakomeye cyane. Bakimara kuganira nibwo bavuze kuri ayo magambo, ubundi babona umwana w'umukobwa muri umuntu wa Cyusa araje, bamwita Diane, yaravuye ku ishuri. Akihagera n'ubwuzu bwinshi bahagurutse, barangije bose baramuhobera, bose nibifuza kumurekuza, ariko kutaza kumurekuza ntugire ngo bwari ubundi bumanzi. Niho noneho urugamba rwaje kubera urugamba, aho ruzingiye ruhahita yigaragaza. Aho yagize gutya, akimara kumuhobera arangije aramubwira ati se amasomo yari ameze ate? Ubundi Diane aramubwira ati amasomo yari ameze neza cyane. Cyusa yamucire mu mayange, arangije aramubwira ati nacyo nawe veyo hano urebe umuruho twaje guhura nawo. Diane yaje kumenya yuko muri urwo rugo bishobora kuba bitoroshye, atangira gukurikirana amakuru, ariko agikurikirana amakuru ntayo bigeze bamuha kubera yuko Cyusa yajyaga kuyamuha. Ubundi mama Cyusa akamubwira turamenye Cyusa rwose, ubundi kutigeze ubura ibyo kurya n'ubura ibyo kunywa n'ubura urara ko tutakuraje hanze, ubundi bitebye ayo makuru ushaka gutanga ni gute uri kuvuga ngo hanze hanga ntago bimeze neza? Ati kandi Cyusa mukobwa wanjye urananiye, Cyusa rwose ndabona umeze nabi, ntago kinyubaha nka mbere. Mama Diane samubaza ati ariko ubundi Cyusa reka mbanze nkubaze, ubundi ubone iyo nicaranye ahangaha nawe turi kuganira kuki ugira ibintu byinshi umisa, ese kuki ushaka kunshyira ku karubanda bite byawe amakuru yawe? Nibwo nyuma yaho ngo baje guhaguruka bose baragenda, ubundi mu nzu haza gusigaramo Cyusa. Hagisigaramo Cyusa, Ben yahise agira gutya apanga umugambi wo kuza gusura Cyusa. Araza, arangije agera mu nzu asanga Cyusa aricaye n'ubundi uko bisanzwe yibereye muri telefone. Ben yamugezeho, arangije aramubwira ati haguruka rwose umobere. Cyusa yahindukiye aramureba nk'ikimbwa ihaze, arangije aramubwira ati hari inzozi narota, hari ibintu bitashoboka. Yamuhereje ikiganza, ariko amuhaye ikiganza arangije yanga kucyakira. Ubwo ngubwo muri uko kwanga kucyakira n'ubundi ntacyo byigeze bimubwira, n'ubundi yakomeje kwicwa n'agahinda uko bisanzwe. Aramubwira ati nimba byo wanze kwakira ikiganza byose reka tubyihorere, n'ubundi njye uko mbayeho ndakuzi simbayeho kubw'abantu. Ben agahinda kamwishe cyane, arangije aricara aramubwira ati Cyusa ndifuza yuko wandeba mu maso tukaganiraho gatoya. Atubona ubundi umwanya nkuhereza, ese uno mwanya nkuhereza kuki ushaka kuwutesha agaciro? Ubundi bite byawutesha agaciro kubera iki? Kuba nkubwiye ko ngukunda kuki wabihindura bidigidiru cyangwa se ukaba wabigira intambara? Cyusa yamubwiye ati nushaka kuvuga uzagejezo, njye nta rukundo na ruke rwose nkufitiye, ati kandi ibyo mvuze byanga bikunda nushaka ubyumve. Ben agahinda kamwishe cyane, arangije arahaguruka aragenda. Haje gukurikiraho kuko agace ka Kamariza agiye gusoza ya fere, aho yageze gutya agasanga MK Original ari hahandi n'ubundi araziritse amerewe nabi cyane. Ubundi arangije aramubwira ati MK rwose sinzi impamvu wakabaye utereka Cyusa kugira ngo babe bakuvana hano hantu uri, wavuga ko hatoroshye. Cyusa ubwo yari ari mu gahinda gakomeye cyane kuko yabanjije aragaragara ababaye cyane. Kamariza yamubwiye ati se umuhereza amazi ubanze unywe.
MK original aramubwira ati nta kibazo amereza amazi mbanze nkwe, ati kuko sinyiva ahangaha sinyirya rwose sinyiryama, izuba rirava rikandengeraho sinyibona amazi yo kunywa. Kamariza yagiye kuyamuha, arabanza ashyiramo wa muti yari yahawe na Ben, ariko n'ubundi akiwushyiramo yagiye agiye kuwumuhereza mama Diane ahita amuturuka ruhinga nyuma, ubundi kagakombe yarageze kumuhereza k'amazi kugira ngo ahitane umuvandimwe witwa MK original abagakubise barakanaze hariya. Filimi birizinze ibigeze ku musozo. Reka tubashishikarize gukurikirana ibindi biganiro bizanyura kuri no muyoboro mugari wa YouTube channel mu minsi itaha. Ngiye n'ubundi mwari muri kumwe n'igisigure gasirutikura bakorutendera kuriza hafi y'ishyamba rya Kibiri Musamariya wihebeye ibyegeranyo. Ngayo nguko ibiganiro nk'ibi ngibi byo nakagaruka.